Control 69 nayo yakoreye remix nyine. Yeah. Tunababwira ko mukuru we nziza Desire wituye muri Leta Zunze za Amerika nawe yahoze aba mu Rwanda ndetse n'indirimbo ze yagiye akora mu yabagaye bijijumbo kula kulipa zagiye zikundwa zose nawe yabaga mu Rwanda. Twifuje kumenya noneho mukuru we nziza Desire basangiye papa na mama akubona murumu nawe akorera indirimbo abanyarwanda by'umwihariko perezida w'u Rwanda kandi Burundi n'u Rwanda bitameranye neza. N'uyu muntu bonsi bereye rimwe basangiye papa na mama warabivuga hehe byagiye gutubura nziza Desire rero nawe turamufite mu kiganiro gito atumaze kugirana kabisa mu gikari tujye kugishyiramo bundi abantu bacyumve neza. Yeah umukurikira hangarwe ubahanzi bameze neza muri bakoze byinshi ku muziki wabo urwanda cyangwa se muziki ndundi niko babivuga niko babisobanura nareka tumwumve tumukurikira hangarwe muri isibo lada. Aha aha mukanya gatoya ndacyarwana hano imuzanzira nago zirakunda imuzanzira icyo kinyarwanda ko kirenze bro twize neza bro imuzanzira ubwo nyine reka ngende ndebe ibitekerezo biri aha kazi muretse gatora reba ibitekerezo tutarumva nziza ngo kereka nitore nirebere warajya mu bitekerezo tutarumva nziza nziza zero rero none se nguyu yahageze umukwiye USA iromuzanye tujye kumva nziza Desire uyu nguyu ni mukuru wa Dr. Claude bonsi bere rimwe kuri papa na mama nyuma yuko Dr. Claude akoreye indirimbo His Excellence Paul Kagame akayikorera abanyarwanda akayikorera umuryango FPL Inkotanyi kandi indirimbo tuzakoresha mu kwamamaza umukandida wacu His Excellence Paul Kagame mu matora ateganyijwe tariki 15 z'ukwezi kwa karindwi bongere mamubereke mbere yuko mushyiraho ongere ubereke nziza Desire ubundi nguyu akabona ko banasa bro abona ko baranasa cyane nguyu mwumve neza murakoze cyane nge nkaba nitwa nziza Desire nkaba ndi mukuru wa Dr. Claude nkaba tukaba turi abanyarwanda twagiye rero nkaba mfise n'ubwenegihugu kandi bwa Amerika. Umuziki wo mu Rwanda urazi ko ari twege twawutanguriye ariko waje kuba umuziki rurangirana umuziki w'u Rwanda kubera u Rwanda rushyiramo ingufu mu bintu byose ari muri siporo ari muri muziki kandi mumenye yuko natwe ama records yacu menshi twayakorera mu Rwanda umuziki w'u Rwanda kweri jena kubesha warateye imbere kuko natwe n'ama video cyangwa n'ama sound izo arizo zose tuzawikorera mu Rwanda kandi niyo ndirimbo nanje naranyumvise kuva hejo wahise nta n'umwe atubura gushyigikira nyakubahwa perezida Kagame kuko urabona igihugu cy'u Rwanda ingene giteye imbere twenyine tuje ngaho mu Rwanda turiyumvira mbe iki gihugu ni indi Amerika tujemo cyangwa rero nabwira n'abandi bahanzi nyine nawe urakushyigikira nyakubahwa kuko ibyo amaze kugeza ku Rwanda urabona yuko igihugu kigeze kure rero twese turamushyigikiye kandi turamwifurije ko yosubira kuba perezida kuko iterambere rya perezida Kagame mu banyarwanda bose mbese n'abanyafurika muri rusange baba mu Rwanda cyangwa abanyamahanga aribo bose murabona yuko iterambere ritera imbere cyane nicyo nubabwira. Okay mwabyumvise neza cyane yakomoje ku mateka afitanye n'igihugu naho umuziki wamugejeje aravuga ati muziki w'u Rwanda dusana n'abo bantu batumye evolution y'umuziki w'u Rwanda uziko benshi ubundi ndavuga modern music y'u Rwanda igeze watangiye aha muri 2004 gutyo kuzamura bari mu bantu barafite imiziki myinshi ikunzwe aha ngaha mu gihugu urimo bakubwira ati mfitanye amateka n'u Rwanda hari akantu nziza Desire akubwiye ngo uyu muziki w'u Rwanda nitwe twawutangije yego urumva muziki w'u Rwanda watangijwe n'abarundi urizi urameze neza kiraje nibande bari iriya myaka urumva iriya myaka reka nkubwire ariko kiraje nziza Desire akora yakoreraga kwa Patrick yakoreraga kwa Sly yakoreraga muri Kiruru 9 production none se nyine ndirimba bakoraga kiraje bose bari abanyarwanda ariko nabo bafite amankomoko i Burundi none abaproducer bameze neza kiraje nabahe
Akuba ati rero Rwanda rwatumye tumenyekana dukora umuziki. Arakandi kanagarutse mati ibikorwa president yakoze ninde utabirebe ibikorwa His Excellency Paul Kagame yakoze. Kwagira ngo Rwanda rwabaye Amerika. Oya ngo je mageze ndibaza se ni Amerika ya kabiri igezemo. Ongera usubizeho nziza Desire abantu bongera bamwumve neza cyane. Aka kantu niba kumbe mbere yuko tugasobanura. Ongera kumbe neza Marvenke. Kumbe neza Ubivugiramo murakoze cyane ngenga banitwa nziza Desire nkaba ndi mukuru wa Dr. Claude nkaba ubundi turabarundi tukaba turabanyarwanda twa rero nkaba mfise n'ubwenegihugu kandi bwa Amerika umuziki wo mu Rwanda urazi ko ari twege twawutanguriye ariko waje kuba umuziki rurangirana umuziki w'u Rwanda kubera u Rwanda rushyiramo ingufu mu bintu byose ari muri siporo ari muri muziki kandi mumenye yuko natwe ama records yacu menshi twayakorera mu Rwanda umuziki w'u Rwanda kweri je nakubesha warateye imbere kuko natwe n'ama video cyangwa n'ama sounding izarizo zose tuzawikorera mu Rwanda kandi ni andirimbo nanje naranyumvise kuva hejo wahise namwe atubura gushyigikira nyakubahwa President Kagame kuko urabona igihugu cy'u Rwanda ingene giteye imbere twe nyine tuje ngaho mu Rwanda turiyumvira mbe iki gihugu ni indi Amerika tujemo cyane rero nabwira n'abandi bahanzi nyine nawe urakushyigikira nyakubahwa kuko ibyo amaze kugeza ku Rwanda urabona yuko igihugu kigeze kure rero twese turamushyigikiye kandi turamwifurije ko yusubira kuba perezida kuko iterambere rya perezida Kagame mu banyarwanda bose mbese n'abanyafurika muri rusange baba mu Rwanda cyangwa abanyamahanga aribo bose murabona yuko iterambere ritera imbere cyane n'icyo nababwira none se kubeshya umuhanzi w'igihe kirekire umuhanzi Dr. Claude wakanyujijeho mu myaka yo hambere atagaragara mu muziki nyarwanda yongeye kwigaragaza abifashijwemo na Remy Kurarinda usanzwe afasha abahanzi abinyujije muri lebo yiswe The Boss Papa kwikubitiro uyu mugabo yahise ashyira hanze indirimbo Contre Succès yasubiyemo ariko noneho ayikora arata ibigwi bya His Excellence Paul Kagame inkuru rero reka tuyigarukeho mu buryo burambuye cyane ko nshaka ko tuyinjiramo neza cyane uyu muhanzi mpuzamahanga Dr. Claude yasubiyemo indirimbo yamamaye mu buryo bukomeye cyane indirimbo yise Contre Succès ayihuza no kugaragaza ibikorwa Perezida Paul Kagame yakoreye u Rwanda n'abanyarwanda mu myaka 30 ishize mu rwego rwo kugaragaza impamvu zo gukomeza umuhundagazaho amajwi indirimbo yagiye hanze kuri uyu wa gatandatu tariki 8 Kamena 2024 ishyirwa kuri shene cyangwa se kuri YouTube y'umuvugizi wungirije wa guverinoma y'u Rwanda ariwe Remy Kurarinda twe tumwita Remy kubera uruhare yagize mu ikorwa ry'iyi ndirimbo Contre Succès yabaye ibendera ry'umuziki wa Dr. Claude yaba mu Rwanda ndetse no mu Burundi yumvikanye mu bitangazamakuru bitandukanye bituma uyu muhanzi abona ibiraka byo kwamamaza kuririmba mu bitaramo bikomeye n'ibindi mu kiganiro cyihariye uyu Dr. Claude yagiranye na Isibo Radar yavuze ko gusubiramo iyi ndirimbo akayihuza n'ibikorwa Perezida Paul Kagame yagejeje ku Banyarwanda n'u Rwanda yashingiye ku rukundo amukunda no kuba yaraharaniye ko u Rwanda rugira ijambo mu mahanga uyu muhanzi kandi wamamaye mu ndirimbo zirimo igikara avuga ko se yitabye Imana mu 1992 ubwo yari afite imyaka 14 y'amavuko avuga ko kuva icyo gihe Perezida Kagame yamubereye umubyeyi biri no mu mpamvu zatumye avugurura iyi ndirimbo ati impamvu nasubiyemo iyi ndirimbo ni ukubera yuko nyakubahwa Perezida Paul Kagame ari umubyeyi wacu ni umubyeyi w'abanyarwanda bose njyewe ni papa wanjye ndabibabwiye kandi nawe ndabimubwiye
nta muntu wamfashije mu buzima bwanjye nkawe kuko papa wanjye bwite yapfuye mfite imyaka 14 hari mu 1992 rero nyuma yitabaruka ry'umubyeyi wanjye nabonye undi mubyeyi ariwe nyakubahwa Perezida Paul Kagame mama wanjye wamfashije ni nyakubahwa Jeannette Kagame Dr. Claude yavuze ko yasubiyemo iyi ndirimbo anashingiye ku bikorwa byivugira Perezida Paul Kagame yagejeje ku Banyarwanda ati ibintu yagejeje ku Banyarwanda ni ibintu bikomeye cyane ubu ngubu umunyarwanda afite agaciro ahantu hose ku isi hose nanjye ibintu ubwanjye iyo ngiye hanze abantu bama agaciro narabibonye cyane ko nkunda gutembera uyu muhanzi yavuze ko ari umuhamya w'ibikorwa Perezida Paul Kagame yagejeje ku Banyarwanda kuko nawe byamugezeho akavuga ko umukuru w'igihugu ari umubyeyi we mu buryo bwihariye biri no mu mpamvu yakoze iyi ndirimbo izaba imwamamaza